kushyikire ufitiye muri muwa nami bivuga gutumwa ino televiziyo ikora kugira ngo ndi mu mvuga ngo congratulations ariko mbere yuko mushimira cyangwa kubyitangiye wakoze reka n'abantu turi kumwe cyangwa se ibinyamakuru dukorana nka inyarwanda.com reka dushimire inyarwanda.com mu kwandika inkuru ndetse na Yego B mu kwandika inkuru abafatanya bikorwa cyane ababiri rushanwa ndetse by'umwihariko umutirankunga mukuru Apostle TV cyangwa se the owner Apostle TV turabashime cyane reka muhe go ahead mubwire ngo abone chance cyangwa se imana ibane nawe kandi congratulations sema warakoze gaho rero inyoreza mu murya nanjye numve mani numvuga bwiza bw'imana cyangwa no kubabwira ibyishimo ufite uyu no gushimira Imana yanjye ngo ndirimbe ishimwe cyanjye cya gihe cy'umubabaro cya gihe cy'amarira umwami wanjye yarakirangije ubu ndi mu ishimwe ubu ndanezerewe Imana yanjye yesheje umutima wanjye Go ahead, please. Thank you very much. You're welcome. Yes.
yasezeranya igasoza yitwa ni urubasha kivuga gikura Imana inyakuri yasezeranya igasoza yitwa ni urubasha kivuga gikura Imana inyakuri yasezeranya igasoza yitwa ni Yes, that's so beautiful song. I'm very happy and it is so interesting. Kabisa leo anabyari mbeza cyane. Reka mushimire David, reka mushimire ku karimbo keza cyane. Nanjye ndafashe. Na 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 Yes, yes, that is David. This is David. I'm going to go Ewana David Kabisa. Ewana Mumore Kabisa. Imano Kabisa. He's talented, by the way. But good luck. Let me say thank you so much for today. Thank you so much for today.